Uwakubyaje yagufashe ku ngufu cyangwa mwarakundanye? We yamfashe ku ngahato, nawe yampaye urwagwa, ndaterekwa, ndasinda. Maze gusinda, nuko bamfata gutyo. Nibwo bavugaga ngo kiriya kigoryi, ngo ndi ikimara, ngo ndi ingagi yatorotse parike. Ari nde ubivuga? Ngo abana banjye. Oh. Ngo ndi ingagi yatorotse parike, ngo mbese Ayiwe. nkagiraga. Ayiwe, komera, komera mubyeyi, komera cyane. Oh, mbega agahinda, mbega umubabaro! Ariko se, Ayiwe, oh, komera, komera. Umwana wabyaye koko, inda ntuyikuremo ukamwonsa. Oh, bene data, uyu mubyeyi afite agahinda kenshi cyane kandi birumvikana. Uyu mubyeyi, ku bigaragara ushobora kugira ngo nta bwenge afite, cyangwa se ukagira ngo afite nk'ubumuga bwo mu mutwe, ariko uyu mubyeyi ni muzima. Iyo mfura yawe se iba hehe? Imfura yanjye iba i Kigali, ni umuganga. Ni umuganga ahagana hehe? CHUB. Uwo yarakwanze? Yaranyanze, byararangiye. Ntabwo nkimureba ubu. Nibwo yamfashaga gutyo, twenda nkatugura uduki twose. Imana imuhe umugisha mubyeyi wacu. Utunoza twose nkatugura, ngagira gute. Ihangane mubyeyi, ariko mbega agahinda uyu mubyeyi afite! Ariko se mwa bantu mwe, cyokora wenda sinzi niba muri bugirirwe umugisha wo kubona iki kiganiro cya mama wanyu. Birababaje cyane kandi mwigaye ni ukuri, Uti ngo ni umuganga ahagana he? CHUB. Muraho neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite miliyoni 2 kuri konti yawe, ariko ukaba warabuze ahantu heza hizewe wagura ibibanza. Reka nkurangire ahantu heza kandi hizewe ku mutekano. Waba wifuza ibibanza, intebe zo mu nzu, utubati, firigo ndetse n'ibindi, tugane tugufashe ku giciro kandi gitoya cyane utasanga ahandi. Urashaka ibibanza byiza, amazu yo gukodesha ndetse n'ibindi, tugane, ni ku giciro gito cyane. Dukorera mu karere ka Bugesera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Turaheza, uba heza ku giciro gito. Mwese turabasuhuje kandi tubaha ikaze, abakunzi ba Umucyo Wera TV. Ndizera ko muri amahoro, ndizera ko Umwami Imana akomeje kubarinda. Abantu dukurikira mu bice bitandukanye, tubahaye ikaze. Njyewe rero nitwa Akariza Queen, nkaba nifuje kubana namwe ahangaha ku Mucyo Wera TV. Uyu munsi rero umubyeyi bavuga ko adasanzwe, akaba yaratubwiye ko afite inkuru y'ubuzima bwe. Niyo mpamvu twamuteze amatwi, kubera yuko twumva abantu batandukanye impande n'impande tutagize ibyo tugenderaho. Reka rero tumuhe ikaze, tumubaze amazina, tumubaze n'iyo nkuru ye byagenze gute. Nitwa Zakirina Nyirategekimana. Ubundi njyewe abana banjye Nyirahategekimana. Zakirina. Jacqueline, wavukiye hehe, uri mu ntoki? Navukiye mu ntara hariya Maranyundo. Maranyundo, ubwo ni ahagana hehe? Maranyundo iri hakurya muri Kanzenze, iriya muri Nyamata. Niho navukiye. Ubundi abana banjye, mbese ku buryo bwose abana Wavukiye aho ngaho muri Maranyundo? Muri Maranyundo. Wavutse uri wenyine cyangwa se ufite abandi mwavukanye? Mbese navutse ndi kumwe n'abantu benshi cyane, bakuru banjye. Bakuru banjye baranta bose bigira mu Mutara. Bagiye mu Mutara bose, baravuga ngo rero ngo tureka dusige uno muntu nanga mu Bugesera. Baransiga rero. Ni iyihe mpamvu yatumye bagusiga? Bansize rero, nibwo nagiraga. Nibwo nabyaraga abana babiri. Niyihe mpamvu yatumye bakuru bawe bagusiga? Ni ukubera iki? Ngo ni uko ndi ingagi, ngo ni uko nsa n'ingagi yateretse parike, ngo nabageraho ngumva, nabageraho bakumva, sinzi ukuntu bameze. Ayiwe! Kandi tubyarana. Oh, muvukana. Tuvukana. Bigeze aho ngaho rero, na mama yaragihari icyo gihe. Mbyara umwana wa mbere yitwa Mamanira Ntuzo Nyamvura wa Mariya. Noneho bigeze aho ngaho ndavuga ngo rero reka murere mukuze, ndamukuza. Nuko bigeze aho ngaho mbashyira mu mashuri, amashuri bariga, bakomeza kwiga. Noneho bigeze aho ngaho bageze muri sogondere mukuru, nza kugiranza mbese akagari. Reka twisubirire kwa mama wawe. Mbese mama wawe nawe kubyara, mu mikurire yawe wigeze wiga? Ntabwo nigeze niga. Ntabwo wigeze ukandagira no mu ishuri? N'iwanyu se mama wawe wakonkeje nawe yakwitaga iryo zina ryo Oya. kuba? Wanyongeza, ahubwo wanyongeze ntacyo yamugiraga keretse ko napfuye nkazuka. Narapfuye ndazuka, ndara mu buruhukiro, maze nka gatatu ndazuka, mbese mera nk'ikintu cy'ikirimanzwa. Ndavuga, mvugira ururimi buteye ubwoba, ndavuga ngo si ndabigirane koko. Nuko ndakomeza ndakura, barankuza. Icyo gihe wari wishwe n'iki? Wararwaye urapfa? Ni mugiga. Ni mugiga n'intuza n'isiro. Nuko bigeze aho ngaho nuko mpfa. Warapfuye. Guturira. Umara iminsi 3 mu 3 buruhukiro. Ndazuka. Muri morgue. Nuko maze 3 ndazuka. Ubwo bumuga bwo kuvuga udidimanga niho bwavuye? Niwo bwavuye. Nuko bigeze aho ngaho ndakura, maze gukura mbese nonse nk'ibere rimwe gusa. Nonse rimwe gusa. Ubwo ngubwo rero bandesa amata, bandirira amata, bangira gute, bapfa urupfu rubi. Nuko bigeze ngo ndakura, maze gukura rero nibwo nabyaraga umwana wa mbere. Uwo mwana wamubyaranye n'umugabo mwashakanye? Ntabwo twashakanye. Byagenze Uwo gute mugabo. kugira ngo ubyare? Nabyo nagenda babyarira aho ngaho, mbese mu gasozi, ukuntu ngo ababyarira aho mu gasozi. Baraguteretaga? Wahuraga n'umuhungu akagutereta se? Nta n'ubwenge nari nzi, mbese baranteretaga nyigendera nyiruka. Ukiruka. Uwakubyaje yagufashe ku ngufu cyangwa mwarakundanye? We yamfashe ku ngahato, nawe yampaye urwagwa ndaterekwa, ndasinda, maze gusinda nuko bamfata gutyo. Ayiwe! Oh. Nuko? Nuko bigeze aho ngaho mbyara umwana wa mbere yitwa Ntuza Delphina wa Mariya. Noneho arakura, arakomeza arakura, nuko batereka ku murenge. Bagiye ku murenge barandika, bamaze kwandika abana barakomeza bariga, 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 nuko bararangiza. Bamaze kurangiza, nuko bigeze aho ngaho babona akazi, mbese babona ubuganga buba buraje. Nuko bigeze aho ngaho nibwo bavugaga ngo ikiriya kigoryi, ngo ndi ikimara, ngo ndi ingagi yatorotse parike. Ari nde ubivuga? Ngo abana banjye. Oh. Ngo ndi ingagi yatorotse parike, ngo ndi inkende, ngo ndi inkima, bantera amabuye mbese. Ayiwe! Bagiraga. Ayiwe, komera, komera mubyeyi, komera cyane. Oh. Mbega agahinda, mbega umubabaro! Ariko se, Ayiwe! Oh, komera, komera. Umwana wabyaye koko inda ntuyikuremo ukamwonsa. Oh. Bene data, uyu mubyeyi afite agahinda kenshi cyane kandi birumvikana. Uyu mubyeyi ku bigaragara ushobora kugira ngo nta bwenge afite, cyangwa se ukagira ngo afite nk'ubumuga bwo mu mutwe, ariko uyu mubyeyi ni muzima, ni muzima cyane. Birababaje. Ihangane mubyeyi. Ubwo abo bakobwa bawe babahe? Ni bangahe? Ni babiri. Bose ni abakobwa? Oh. Komera. Ayiwe, birababaje, birababaje. Burya umubyeyi wakubyaye, uko yaba ameze kose, akabura ntikaboneke, ni nyina w'umuntu. Ntabwo kandi muri ino minsi ya none, muri ino si ya none, hari ukuntu abantu banga kuba proud y'ibyo bari bo, akanga akavuga ati: "Ubwo duturuka mu cyaro, nzajya gutira mu mujyi." Ugasanga ugize inshuti, ugatinya kumujyana iwanyu ngo ni uko mukennye, ugatinya kwerekana mama wawe ni uko akennye cyangwa ari umukecuru, cyangwa se uko wifuza ko aba ari siko ameze. Ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Mwa bantu mwe, ba proud y'icyo uri cyo. Nuko si ubwo abo bakobwa bawe, ubwo hashize igihe kingana iki mutari kumwe? Ni kirekire. Baba barashatse se? Barashatse, bashatse abagabo. Urabizi ko bashatse? Bashatse abagabo. Umwe abyaye gatandatu, umwe abyaye gatandatu w'imfura yanjye. Oh. Undi nawe abyaye gatatu. Iyo mfura yawe se iba hehe? Imfura yanjye iba i Kigali, ni umuganga. Ni umuganga ahagana hehe? CHUB. Uwo yarakwanze? Yaranyanze, byararangiye mbere. Ntabwo nkimureba ubu ngubu. Oh. Ni Kagame umugize gutya. Kagame niwe ukugize? Umugize gutya, ni umfasha mu bantu bose bakamfasha. Mbese muri make mfasha amafaranga 7000 buri kwezi. Oh. Nuko bigeze ngaho nibwo yamfashaga gutyo, twenda nkatugura uduki twose. Imana imuhe umugisha umubyeyi wacu. Utunoza twose twose nkatugura, ngagira gute. Ihangane mubyeyi. Ariko mbega agahinda umubyeyi afite! Ariko se mwa bantu mwe, cyokora wenda sinzi niba muri bugirirwe umugisha wo kubona iki kiganiro cya mama wanyu. Birababaje cyane kandi mwigaye, ni ukuri. Uti ngo ni umuganga ahagana he? CHUB. Ishyiraho mikoro. Ni CHUB. Ntabwo waba uzi igihe mumaze mutabonana? Nta gihe tuba tutabonana, turabonana akirukanka. Akiruka mu buryo bwo kugutinya se cyangwa? Ko kuntinya. Ngo abantu batamubona. Cyangwa ku buryo ariruka kugira ngo abantu batamubona muri kumwe? Batamubona nyine, kugira ngo batamubona na nyina. Ayiwe! Akantinya akirukanka. Avuga ko nyina ari indese? Nyina ni wa wundi wapfuye ngo witwa Nyirabanzi. Oh. Kandi ari wowe wamugiriye ku Kandi gisa? ari we namugiriye kugisa. Ubu se abana yabyaye, abuzukuru, urabazi? Ndabazi si hehe. Oh. Ntabwo mbazi. Oh. Ubu nabo ntabwo bakuzi? Ntabwo banzi. Ubu wasanga ababaza abana, bamubaza kwa nyirakuru, akavuga ati: "Mama yarapfuye." Bakavuga ngo mama yarapfuye. Kandi uriho. Kandi ndiho. Birababaje. Ubu n'umukwe wawe ntabwo akuzi? Umukwe wanjye ntabwo anzi. Oh. Hanyuma si uwo mukobwa wa kabiri we? Umukobwa wa kabiri nawe arambwiraga ngo tungo mva imbere, wangagiwe, wankendewe, ngo singushaka. Ngo singushaka mu buzima bwanjye, ngo singushaka, ngo ndi ingagi, ngo ndi iki, ngo ndi inkende, ngo ndi inkima, ibyo byose mbese ukabimbwira. Noneho nkarushaho kugira imyuza nimba mu nda. Ndavuga ngo sinduri kuba kuboneka gutyo, nzaba ndi njyenyine, nzaba ndi ikigo. Muri sosiyete y'abantu, mu bantu rusange, abo muhura cyangwa se abaturanyi, bo bagufata gute? Bamfata neza abaturanyi banjye. Niho ncumbitse hose bakancumbikira, bongeze hose bakancumbikira, bakagera igihe bambwira ngo tungomba imbere mu maso yanjye, nkarara mu bigunda, nkarara mu hehe hose hose, mbese nkarara mu bigunda wo mbonye. Imbwa zaza rero nkazamagana. Ubu se ntabwo ujya ugira nk'abantu baguhohotera, wenda ngo uhure muri ibyo bihuru, ube wahuriramo wenda n'abasinzi, abagabo bagenda nijoro? Ngenda nikengesiye nanjye, nkarara mu ntuzi, nkarara muri twa duhuru tumwe tw'intuzi, hanyuma ndi bambona. Ubu se iri joro waraye? Naraye mu rugo. Buriya aba umubyeyi umfata neza hariya hepfo mu Nkanika, niho ncumbikaho. Buri gihe nkacumbika, buri gihe nkacumbika. Amfata neza, akanyuhagira, akansasira. Oh, Imana imuhe umugisha. Kugeza ngaho, naho ngaho mbaye, hitwa Beatrice. Oh. Hanyuma se umubyeyi mwiza, abantu numvishije basa nkaho ngo bagushakamo ngo umuti ngo w'amashaba, utanga umuti? Ntabwo ntanga umuti. Bimeze gute? Keretse ko bamfata ku gahato, none ko ntera isaba. Bakagufata ku gahato, bakaba bagusambanya? Bakansambanya, mbese bamara kunsambanya bakigendera. Ayiwe, ibyo ngibyo biheruka kuba ryari? Ni kera. Ni kera? Ni kera, nkibyara wari abantu. Ukibabyara. Ubu ngubu ntabwo bakiguhohotera? Ubu ngubu narakijijwe. Narakijijwe, ubu ngubu ndi umupenekoti, ndashima Imana ku buryo bwose, nshima Imana cyane. Usengera hehe? Nsengera mu bapenekoti muri ADEPR. Muri ADEPR. Ubu itorero ryarakwakiriye? Ryaranyakiriye cyane. Oh. Birababaje cyane. Hanyuma se koko urabyara abana bose bakakwanga burundu burundu? Baranyanga ngo ndi ingagi atarasa parike, ngo ndi nke. Wababyariye ku mugabo umwe bombi? Oya, baratandukanye. Iyi receiver yazimye. Niko ba papa wabo bari hehe? Papa wabo umwe yarapfuye, undi arahari yitwa Kazungu wahariye Marenyundo, nawe ari Marenyundo. Hanyuma se abana ntabwo bigeze bakubaza ba papa wabo? Barambazaga ba papa babo, bakambwira, babwira ngo ntawe mfite, ariko rero umwe niwo waje kumubona. Uwamubonye ni uwuhe? Uwo muto. Uwo mutoya niwe wabonye se? Urwaye igifu se kuri gusepfura? Oya, amazi nanyweye buriya. None se uwo mukobwa kuki uti ntabwo ajya ahura na se we? Ahura na se nyine, akamubwira neza, akamugira neza. Uwo mugabo we mwabyaranye se we arakwemera byibura ko mwabyaranye? Ntabwo anyemera. Wowe nawe ntabwo akwemera? Ntabwo anyemera. Nawe ntakwemera? Ntanyemera. Oh. Bose baranyanze. Ari umugabo mwabyaranye, ari abana, bose barakwanze? Baranyanze, bose baranyanze, ngo nsa n'ingagi ataretse parike, ngo ningende, bakantera amabuye. Abo bana bawe wigeze ubonsa? Nigeze mbonsa, ndabona narabonyeze. Munabana? Tubana. Urabarera barakura? Barakura, ni mama w'ubu. Cyangwa warababyaye ubasiga kwa nyogokuru wawe? Oya. Ababyeyi ndabakuza, maze kubakuza mbese mbaha akabere kanjye, barakonka kugera igihe mvuga ngo ati ngo ntuza mugera igihe mba ntangiza ishuri. Mbatangiza ishuri rero barakomeza baragenda, nuko bigeze aha ngaho umwe ni wa wundi mutoya ni umwarimu, n'undi rero ni umuganga. Bakamfata nabi, bakamfata nabi, bakangirira nabi. None se mubyeyi, ni iyihe mpamvu wifuje yuko iyi nkuru y'ubuzima bwawe twayitangaza? Ubuzima bwanjye uwo bugeze ni abaturage bamfasha, bakangirira neza, bakampa udushyimbo ngateka buho mu gasozi, nkagira n'ingapfurukubi n'aya maguru niko kaze kungirira nabi. Ni iyihe mpamvu wifuje yuko iyi nkuru y'ubuzima bwawe twayitangaza? Ubuzima bwanjye. Ni iyihe mpamvu yatumye uduhamagara ngo iyi nkuru yawe tube twayitangaza? Impamvu zanjye sinzi ukuntu nabivuga hasi. Impamvu zanjye, ubu buzima bwanjye mfite, nibwo nabyaye umwana wa mbere, amaguru garaza, kamaze kuza nuko garandya, garakomeza garandya, imidido iraza, imaze kuza nuko Ubu ngubu ni Imana yangize nje akaboko, ndasenga, ndasenga, numva amaguru ganjye garambuwe, nambara inkweto gutyo. Ni iyihe mpamvu se nakubajije ngo waba ubizi ko uri kuri kamera? Ni kamera. Urabizi ko izi ari kamera? Ni kamera, ndabizi. Urabizi ko ibintu uri kuvuga bizarebwa n'isi yose? Ni iyihe mpamvu yatumye ushaka ko abantu babyumva? Abantu babyumva izi kamera, abantu babyumva gutyo, ni abantu benshi babyumva. Ni kubera iki watumye babyumva? Ni iyihe mpamvu Ni yatumye? abantu babyumva mbese ku buryo bwose byatangaza hose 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 hose, bagatangara ngo ati umwana wanjye yaranyanze, yangiriye nabi, mbese byose byose. Akakugirira nabi. Bakangirira nabi gutyo. Urumva ushaka ko abantu bose babyumva? Numva bose babyumva. Cyangwa hari ikintu se washakaga kuba wabwira umwana wawe, washakaga kuba wacisha hano kuri kamera? Nyine babyumva nyine bose, n'abana banjye bakabyumva. Ngaho gira ikintu ubwira umwana wawe, ndabizi ko azabireba. Mwana wanjye. Mubwire. Mwana wanjye, nuko banyanga, bakanyanga, bakangira gute, bagapfa urupfu rubi. Gira ijambo umubwira. Ijambo ryanjye mubwira? Nk'umubyeyi. Mubwira nuko bansaba imbabazi, bakansaba imbabazi, bakavuga ngo ati ngo ni mama, bagatekereza ko ndi nyina namubyaye. Nuko ugeze aho ngaho bakansaba imbabazi ngo mumbabarire, nshobora ntabwo nzabyongera. Nuko bigeze aho ngaho n'abandi bose bakabyumva ko batazongera kuntuka gutyo. Nuko. Urumva wifuza ko umwana wawe yagusaba imbabazi, akakwemera nk'umubyeyi? Bakanyemera nk'umubyeyi. Oh. Kandi ubwo wabona ari abakire bafite Ni amafaranga. abakire bafite amafaranga menshi, nabageraho bakanga kuyama, bakanga kuyama ngo mbese ngo nere kuhaha nk'abandi, nkagira gute, ariko bakanga. Ihangane, ihangane kandi ukomere. Inshuti bakunzi mudukurikiye rero, ni agahinda. Hari igihe umuntu wumva inkuru akabura n'ibyo avuga, akabura n'igisubizo. Mu by'ukuri, mu bigaragara, mu bigaragarira buri muntu wese. Reba amashandirina wanjye. Ariko ugira nomero ze? Nomero ze ndazifite. Muhereza telefone muhamagare. Yitwa Sandirine. Sandirine. Sandirine, dore nguyu. Akira nsomera ino nimero. Muyihamagare mu ibanga, muyisome. Bayisomera kuri kamera. Yakoze, umubyeyi akeneye gufasha kabisa, akeneye gufasha. Jacques rwose, ntiwamugurira umwenda, ntiwamugurira igitenge. Sandirine. Wamugurira ishati. Ni umwana wawe? Ni umwana wanjye. Wa kangahe? Wa kabiri. Wamara ntawe mfite. Wamara ntawe mfitemo. Sandirine niba ukora kwa muganga? Oya. CHK? Ni uwa Mariya. Uwo. Nimero y'uwo Mariya we ntayo afite. Oh, reka tumuhamagare. Le numéro composé Ah, n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler. Umubwiye ko yayikuyeho. Yarayikuyeho. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Uwa Mariya The telephone ntabwo number you arimo. dialed is not available. Uwa Mariya ntabwo umufiteho? Ntawe mfitemo. Ariko mu by'ukuri wenda ubutumwa uyu mubyeyi yashakaga gutambutsa mwabana mwe arabubabwiye, nubwo wenda ese uyu nguyu ujya umuhamagara kuri telefone mukavugana? Muhamagara kuri telefoni rimwe na rimwe bo tukavugana, akavuga ngo wagenda wakigoryi wakimara. Akagutuka? Akanukira muri iyo ngakumva nanjye. Ninde waguhaye nomero ye? Wayikuye hehe? Niwe wazimpaye. Niwe waziguhaye? Ndamwinginga rwa niwe wazimpaye, naramwinginze. Yaziguhaye ngo ujye uzikoresha iki? Ubu njyaga arampamagara buri kanya mu kanya. Nari mfite ikibanza hariya Maranyundo, bakakigurisha, nuko baragenda bakayirira. Ninde wakigurishije? Ni uwo mukobwa. Wawe mutoya. Ubu se we ajya ahura na mushiki we? Na mukuru. I mean na mukuru we, bajya bahura bagasurana? Ntabwo bahura. Ntabwo bahura, buri muntu wese abukwe. Iyo bukwe n'undi. Ubu se hari ibindi bibanza usigaranye? Nta kibanza nasigaranye, mbese ndacumbitse ku buryo bwose ncumbitse. Aho kugira ngo bacyubake bakibemo. Bararyirira. Bakayirira intuza. Nari mfite ikibanza kigura miliyoni 3, 4, baragenda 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 barayirira. Barakigurisha. Barakigurisha, barayarya. Umuntu wakiguze se wigeze umusinyira? Ubu naramusinyiye, ariko baragenda baragiye barayarya neza neza burundu. Ubishyuye nde amafaranga? Ninde bayishyuye? Ni njyewe. Bayaha ni wowe bayahaye? Ni njyewe bayahaye. Ndagenda nuko barayansikuza, baragenda barayirira. Ngo baramushutse ngo bagiye kumugurira ahandi. Bakubwiye se bayakwatse bavuga ngo iki? Ngo bagiye kugura ahandi, nawe kumbe bagiye kuyarya n'umugabo we. Barayasangira. Oh. Birababaje mwa bantu, maze uhumure. Ubwo se uwo muntu agucumbikiye kuzageza ryari? Kuzageza mu kwa karindwi ku wundi mwaka. Niko yakubwiye? Yaguhaye inzu ubamo se cyangwa murabana? Yampaye ikikoni ngo nigende ncumbikemo. Ubu ufite ibyo uraraho? Ibyo ndaraho ntabyo. Urara he? Ndara hasi ku kirago. Oh. Uranateka se? Ndateka. Bateka? Ndateka. Uteka ibyo wakuyeho, ubaho gute? Ibyo mu isoko, nkagenda ngasaba mu isoko, nkagenda ngasaba n'udufaranga, nkagenda nkagura utuntu nkabiteka. Oh, ubu se wariye? Ntabwo nariye. Nabonye ufite udufaranga, tunyereke. Utwo wadukuye hehe? Utwo Kagame yampaye. Shyiraho mikoro. Eh? Shyiraho mikoro. Utwo yampaye Kagame. Gira gutya. Wadukuye he utwo dufaranga? Nitwo Kagame yampaye. Utwo dufaranga ni Kagame watuguhaye? Oh. Imana imuhe umugisha. Mwahuriye hehe? Ndukura kuri SACCO, mbese ku buryo bwose ndukura kuri SACCO, ni VUP mbese imuha buri munsi. Batuguha buri munsi se? Oya, mama, ku kwezi. Ubu tugiye kutumaza iki? Ngiye kutugura uturayi. Shyiraho mikoro. Umuceri. Ugiye kutumaza iki utwo dufaranga? Uturayi ndetse n'agaceri n'intuza, mbese ubwo ndwaye imivuduko, ngura utuntu tworoshye, mbese umunyu nta barayimbuziza, n'amavuta barambuziza, nturira aho ngaho gusa. Ngaho gira icyo ubwira nyakubahwa, gira icyo ubwira nyakubahwa Paul Kagame. Namubwira ngo Kagame Paul yambereye akabando, mbese ku buryo bwose ampa udufaranga 7 gusa, n'akama 7 bya buri kwezi. None ndashimira Kagame kuko yangiriye neza, utwenda twiza, utunuza twiza, ibyo kurya bakama bwo kurya byose byose, ndamushima ku buryo bwose, mushima cyane. Oh. Imana imuhe umugisha. Turamushimiye cyane. Gira icyo ubwira abantu bari kukureba bose. Ibyo ngira aba bantu bari kundeba bose ni uko ndabashima cyane, mbashimira kuko nyine nanjye ndabashima cyane. Umuntu uri kukureba hano wamusaba iki? Namufasha ubufasha. Ubuhe bw'iki? Namufasha ubufasha kugira ngo azamfashe nawe angirire akamaro, mbese antunga buri munsi buri munsi. Urumva wifuza ko bagufasha iki? Kuko nifuza kuko nanze banyubakira inzu hari i Karambo. Oh. Kandi nta n'ikibanza ugira ngo bazakuremere? Ikibanza mfite ni ukukigura gusa, 2000, ntuza miliyari 7. Ubu ni igiki wumva ukumbuye kurya mu buzima bwawe? Urumva ukumbuye kurya iki? Kurya utuntu, ibirayi, umuceri. Akanyama. N'akanyama. Uheruka kurya akanyama ryari? Ni kera. Ryari? Ni kera, hashize iminsi. Wari ukitekeye se cyangwa barakaguha? Oya, ni abantu bakangurira. Reka tubashimire mwese nkabanye natwe, ikiganiro cyacu tukigitangira namwe tugisozanyije. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Hanyuma uwakwifuza kugufasha yagufasha ate? Ugira telefone? Telefone ndayifite. Ngaho vuga nimero zawe za telefone. Telefone nta nomero mfite, nomero nzihabwa n'abantu. Sinabonye ufite telefone. Mwa bantu mwe, wakwifuza kuba yakorera umugisha akakorera Imana, nimero z'uyu mubyeyi turazishyiraho, turazipininga kuri mu kiganiro. Amahoro y'Imana rero nabane namwe, mwakoze cyane kubana natwe. Bye. Muraho neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite miliyoni 2 kuri konti yawe, ariko ukaba warabuze ahantu heza hizewe wagura ibibanza. Reka nkurangire ahantu heza kandi hizewe ku mutekano. Waba wifuza ibibanza, intebe zo mu nzu, utubati, firigo ndetse n'ibindi, tugane tugufashe ku giciro kandi gitoya cyane utasanga ahandi. Urashaka ibibanza byiza, amazu yo gukodesha ndetse n'ibindi, tugane, ni ku giciro gito cyane. Dukorera mu karere ka Bugesera. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri izo nimero ziri kuri screen yawe. Turaheza, uba heza ku giciro gito.